Like this. Babarira, babarira, ehe, harahiye koko. Dore ahantu harahiye. Yewe, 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 bya bintu nta muntu wari ubizi. Umuhungu araporopoje, Mafiyeri afashe icyemezo, aravuze ati: "Ngewe igihe nahereye, reka, ndarambiwe, ibi bintu sinabishobora." Mafi ye seri ko mbona ufite isoni, bihagaze bite? Bimeze bite? Ntabwo ari byo. Wapi, impeta arayanze, umukobwa arayanze burundu. Urabyanze? Yabaye umusore arabanjariwe. Ibi ni ibiki banyarwanda? Nikoze ko mbona wanze impeta, bihagaze bite? Niko ko mbona wanze impeta, ahubwo uri kwireba ugaseka? Nyine. Ntabwo bikurimo. Yewe, yewe, Abi, yewe. Arayemeye, arayemeye, Serine arayemeye. Yes, reka nongere ngushimire kandi nkwifurize kugubwa neza cyane, wowe ubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye. Ni ya makuru menshi tuba tubafitiye, ni bya biganiro byinshi bitandukanye, bya bindi bimara stress kabisa. Reka nizere ko ngende Lucky Promoter kuri microphone, naho kuri kamera tuba turi kumwe na Olivier. By'umwihariko kora subscribe ku Ntashyo TV, ubundi tubane gatanu kuri gatanu. Genda uduhe ibitekerezo byawe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Turabashimiye, tubifurije kugubwa neza. Urabona umusore wambaye amarinete, uri kuri telefone, wambaye umupira w'umweru mwiza cyane, ni Lakers niki? Aha ndabona ibyo ari byo byose ni ibijyanye na basketball. Yambaye jeans, yambaye Air Force. Uwo nta wundi, bamwita Mafiyeri. Mwamubonye mu kiganiro cy'ubushize twakoze. Bari abahungu babiri bari gutongana bapfa umukobwa. By'umwihariko byabaye ngombwa yuko Mafiyeri, inkuru ya mbere mwabonye Mafiyeri aryamanye n'undi mukobwa, ariko birangira chéri wamuguyeho, baraserera, biba ngombwa yuko umwe agenda, bose baragenda. Uyu munsi rero twifuje kuza hano ngaha kugira ngo tuganire n'uyu mutipe muri kubona kuri kamera zacu. Ni Mafiyeri, nta wundi nk'ibisanzwe. Reka mugereho mbanze musuhuze, mutere peace. Ndabona yicaye wenyine, irungu ryamwishe. Salut bro, bimeze bite? Biracamo? Sha, biracamo wanjye. Amakuru se? Azi ko noneho mbona unyinjiriye ufite twagaza. Ewana, ibintu ni dangerous. None se? Sha, fresh. Ko mbona wicaye aha? Ewana, hano hantu nabonye hafite amafu ya danger, nza kwifatira akantu. Agese Mafiyeri, duheruka ubushize mu nkuru twakoze, yari inkuru bigaragara ko waciye inyuma umuhungu, twarabibonye. Ibyo ari byo byose, biriya bintu byari bimeze gute? Sha, ubwo Bw'ishusho. duherukana, urabona biriya bintu byari bikaze gukara. Uriya mubebi, urabizi ko nabanje ndakubwira turiya mukobwa ndamukunda, ariko ubona ko boyfriend we yaje nyine, ubona yarwiyambitse, yabigize birebire. Sha, uriya mukobwa nubwo twakoze fight, tugashwana, bikarangira nabi, ariko ku mutima nyine byanze nyine, bimwe by'abajama. Byaranze. Byaranze, Ariko uriya man. mukobwa waramukundaga koko? Sha, uriya mukobwa Cyangwa byari ibyo bya bindi by'abasore b'i Kigali? Sha, uriya mukobwa ndamukunda. Uramukunda? Pe. So Mafiye, ndagira ngo aho tubwire wa muvandimwe wawe mwahuriye kuri mu kiganiro, mukanarwana, bikaba ngombwa ko mukora fight, ibyawe nawe bimeze bite? Bihagaze gute? Sha, ngewe kugeza n'ubu ngubu n'uyu munota n'isaha ntabwo tukivuga rumwe. Ya, birumvikana, byaranze kubera ko mwapfuye umukobwa. Byaranze pe. Agakuru k'uriya mukobwa noneho turashaka kumenya. Uriya mukobwa Serine, ubundi murakundana, bihagaze bite? Mumenye igihe kingana gute? Kuko numvise mu nkuru uvuga ngo natakaje amafaranga menshi kuri we, washoye amafaranga menshi kuri we. Atubwire, duhe ishusho, byari bihagaze gute? Wowe nawe muhuriye kuki? Sha, urebye uri umujama, nanjye nkaba undi. Uriya mubebi pe, namubonye ahantu dure, ahantu mu bukwe. Sha, uriya mukobwa ndamukunda pe. Nyuma mwaka nimero nyine bya gisore, nawe Bimwe urabizi. Bisanzwe, ya, of Uriya course. mubebi turavugana, sinari nzi ko anaziranye n'uriya mujama. Turavugana, turahuza. Tumaze guhuza umubebi, mubwira icyifuzo mfite, umukobwa asa mbona nyine nawe bimurimo. Niyo mpamvu nanjye nahise nirekura, nshora amafaranga, agashara kaza nkamuspendinga. Ebana, natakaje ibikorwa, imbaraga, amafaranga. Ya, rero birumvikana. Urumva nk'umuntu washoye ntabwo wakwemera guhomba, bro. Yes. Ibyo ari byo byose, abantu bakurikiranye ikiganiro cy'ubushize barabibonye, bagiye baduha commentaire nyinshi, baratubwira ati: "Uyu musore ko yatakaje amafaranga menshi, uyu mukobwa nkaba mbona atamukunda, bihagaze bite?" Nagiye mbona commentaire nyinshi, nakiriye commentaire, nawe nimba wanda warazirebye sinzi. Hari abantu benshi bagiye batanga ibitekerezo byabo, baravuga ati: "Wamuretse, wamuretse ko n'ubundi atari uwawe." Urabona yuko ariko wowe ukavuga uti: "Namutakajeho menshi, ntabwo namureka kandi naramutakajeho amafaranga." Ntabwo So, bishoboka. ndagira ngo umenye byibuze mu kureba kiriya kiganiro, hari comment wabonye ikakubabaza? Hari comment nigeze mbona y'umutipe wavuze nabi pe, n'ubu ndacyamugaye. Yaravuze ati: "Nimba umukobwa yarabashije kubakina muri babiri, Muri babiri. gute umukobwa uri kumwirukaho warekanye na makuberi?" Ibyo bintu byarambabaje. Ariko uzi kuba wikundira umwana, bro, urukundo ni impumyi. Ni impumyi, ya. Wikundira umwana, wenda kariya ni agakosa kabaye. Gute umuntu avuga ngo rekana na makuberi? Ni amakuberi. Ibyo ngibyo bikoreshwa ahantu nyine muri ba bakobwa nyine ubona baba batiyubashye. Uriya mukobwa ndamukunda. N'ubu ngubu n'aka kanya ndacyamuhamagara, ntagishaka kunyitaba. Ariko njye nzagerageza nkomeze ahantu ari mpore maba paka igihe nawe azabasha kunyiyumvamo. Ya, yes, urumva ko Mafiyeri ibyo ari byo byose aravuga ati: "Ntabwo nzacika intege, ntabwo nzigera mbasha kurambirwa gukunda," kuko urukundo, nyamuneka abantu badukurikiye, namwe muzi urukundo icyo ari cyo. Urukundo ni ikintu kizana kandi ni ikintu utabasha gukontorora. Rimwe na rimwe amarangamutima yacu adutegeka gukora ibintu byakabaye ngombwa, ariko hari igihe rimwe na rimwe twisanga twakoze amakosa bitewe n'urukundo. Niyo mpamvu Mafiyeri akubwira ati: "Nanjye byaranze, byanze kumvamo, byanze kugira gute." Ariko ndagira ngo menye, so ahantu twasohokeye cyangwa wasohokeye turahagusanze, abihagaze bite? Waje mu biki? Bimeze bite wa? Sha, urebye aboro naje kubera impamvu, kandi ni impamvu ikomeye cyane. Sinifuza ko ari n'undi muntu uwo ari we wese ugomba kuyimenya. Ewana, mfite ibanga ku mutima. Eka yampaye ngo nese impamvu udashaka kuvuga? Twe turakubonye, turavuga tuti: "Mafiyeri, reka tubanze tumenye." Wenda story ya mbere abantu barayizi, baranayibonye. Impamvu ari ahangaha, twari twifuje kugira ngo tunakuganirize. Abantu bagiye baduha commentaire nyinshi, tuzakugarure tuganire tumenye. Mafiye, ndagira ngo tubwize ukuri nimba atari ibanga. Wasohotse, ndabibona hano, kuko ndabona ari nko mu kabari. Wasohotse hano, ndabona abantu bari kunywa, bari kumeze neza. Nawe waje gusohoka, waje kunywa? Sha, naje kunywa, ariko muri Ko make nta kintu ufite se? Ariko muri make ntabwo ari cyo cyanzanye. Ahubwo reka nze mpamagare byibuze banze nawe ujya ubasha Banza wice se? Reka banze nice icyaka. Yewe, byarananiye. Reka nze Byarananiye. nice icyaka, noneho hato utaza no kuvuga ati: "Ese bimeze bite?" Seriveri we! Seriveri ra. Waduhaye akantu se? Ndabona amafiyeri ameze neza. Umva se, bimeze bite se? Waduhereje akantu ko kunywa se, nka agapeti Mützig, numva ari sawa gakonje. Yes, ati agapeti Mützig ni fresh kabisa. Ubundi busanzwe nywera inzoga? Sha, mu buzima busanzwe buriya ntabwo nkunda inzoga, ariko impamvu ndi kuzinywa ni ukubera igikorwa numva mfite kugira nze kubasha Ariko kwirekura abantu neza. wenda bafite amatsiko yo kumenya igikorwa ni ikihe, bihagaze bite? Ko mbona aha, ndabona ibyo ari byo byose uyu mukobwa twakoranye ikiganiro, ndakeka ari nawe umusanze aha akora. Musanzwe muziranye ko akora aha ngaha? Uyu mukobwa, ubundi uyu mukobwa njye ntabwo nari nzi ko akora hano, sibyo? Ariko Serine, urabizi, ubwo ubushize ubwo duherukana, uyu mukobwa Serine twatandukanye ubona atari sawa. No kuba naje ahangaha, Bivuze ko ari ukubera we cyangwa? Igikorwa mfite ni ukubera we. Waje kunywera aha, ndabona ewa, byeri Naje zatangiye kunywera aha, ewa. Ndabona ziri kubira. Oye, ibyo bigomba kubira. Ndabona ziri kubira Nka ahantu harashya. Mafiyeri. Ahantu hagiye gushya. Iyi byeri ngomba Ibyo ari byo kuyinywa. byose. Urabona ko byeri zaryoshye, ariko byeri n'ubundi ahantu naturutse rwose nabyo n'ubundi zari zihari. Mfite Serine impamvu rero. rero. Serine, nifuzaga yuko byibuza wanyegera tukaba tuganiraho gato, nimba ntakugoye. Ntabwo ndi bukurushye, ni iminota nka 15 gutyo, nayo ni myinshi. Yes, ati mpa akanya gatoya tubanze tuganire iminota 15. Byaba byiza muhaye akanya koko wa mugani, tukamenya ese koko bimeze gute. Ariko wakwica icyaka, bro, wakwica icyaka kuko ndabona ibintu bimeze neza. Byeri ni na sawa. Kabisa. Ndibuze kuzinywa, bro. Yeah man, yes. Mwaramubonye Serine mu kiganiro. Ndagira ngo umpere microphone Serine ha gatoya mubaze. Serine, amakuru y'iminsi, umeze ute? Meza. Biragenda. Muranyihanganira, nasaraye. Wasaraye, warwaye? Ah, sorry kabisa, wihangane. Nanjye ndumva ijwi ritameze neza cyane, ariko nta ribi, turabivuga kubera yuko ni ngombwa. Aseri, umeze ute se? Sha, urebye ntari. Julaga gashati keza. Wallahi mini ibintu bimeze neza. Yego. Aseri, none ndagira ngo nkubaze amakuru y'iminsi. Twakoze ikiganiro, abantu benshi bagenda baduha commentaire: kubera iki Serine akoreye biriya mafiyeri? Kubera iki mafiyeri bimeze kuriya? Ese Serine ni indaya? Niko ateye? Kuri icyo afite imico mibi? Niki? Tubwire ku bwawe, mu kiganiro twakoze niki kintu byaguhaye? Ni irihe somo byaguhaye kuba abahungu babiri bararwaniye mu kiganiro kubera wowe w'umukobwa? Niki kintu byaguhaye? Bro, urebye nyine byarabaye, turaserera. Muri bose nta n'umwe nkinavugana nawe. Ahubwo n'ubu ngubu yarantunguye kuba mubonye aha ngaha, ntabwo nari nzi ko mbamusanga. Nagira mikoro ati ntago. Ntabwo nari nzi ko nyine yaza hano nkamwakira. Ubwo rero ndamubonye, ahubwo nari ngiye no kwanga kumwakira, ndavuga. Wari kubyanga kubera iki se? Ah, nyine twagiranye ikibazo, urumva ntabwo biba byoroshye. Aso ugize utya ugiye gusura amafiyeri mu rugo. Ibyo ari byo byose wagiye kumusura umukunda, ibyo ari byo byose ndakeka. Naramukundaga, nawe arabizi. Waravuze ati naragukundaga, ariko wihangane. Tubona JP nawe mu marira menshi avuga ati yakweretse ababyeyi. Kuri ubu ngubu we na JP umubano wanyu ni uwuhe? Nari nkubwiye yuko tutakivugana. Ntabwo. Mwahise mushwana cyagiye? N'uyu Kubera nawe iki? bose nahise mbikuramo nyine, kubera ko nabonaga ntaho n'ubundi nabahera kugira ngo twongere tuvugane. Aha mafiye, ndagira ngo tubwire so kuba Serine mwarashwanye, mugashwanira mu kiganiro, yega hakabamo n'imirwano, ni ibintu umuntu yavuga yuko atari byiza habe na gatoya. Kubera iki mwapfuye gusa wowe n'uriya mutipe mupfuye umukobwa wayi? Tubwire na Serine abyumvire. Sha, Serine ari hano, kandi Serine ndashaka ko izina Serine rizahinduka Sheri. Zahinduka sheri. Niyo mpamvu ngiye ntigeze ncika intege, narakomeje ndahatiriza kugeza n'uyu munota. Wenda ashobora kuba naramuhamagaye ntanyitabe, yumve impamvu, yumve iki, bitewe n'ukuntu byagenze. Ariko kuri uyu munsi ndashaka ko njye nawe Mwiyunga cyangwa? Oya, uyu munsi ndashaka ko noneho bisobanuka. Aha seri, ubyumvise ute? Mafiyeri aragira ati njyewe naje ahantu sinenzi ko magusanga, ariko ibyo ari byo byose aravuga ati narakosheje, nararwanye, ndashaka kugira ngo wenda byibuze asobanure ibintu. Ku bwawe mafiyeri umufata ute kuri ubu? Mbonye icya mbere, mbonye yuko azirikana, ntabwo nyine yagiye ngo arekere nk'uko JP yabigenje. Ubwo rero ndumva ni byiza akoze ibintu byiza kuba aje no na hano baramubwiye ko nkorera hakahaza. Ni byiza nyine, ndabyishimiye. Okay, rero tutiriwe dutinda, Seri, haryo unywekira wenda mbere na mbere, wenda utagira ngo nakuzimbye inyota. Ese wampa iminota mikenya cyangwa se? Ya, iminota itarenze nk'10 kubera ko ndi mu kazi. Umwikize? Wa Amstel. Okay, sawa, tubwire uwo mukobwa azana Amstel aho ngaho. Reka ngende narebe inyuzana. Sawa. Akazi. Shakira ubundi no kuba ndi hano ni ukubera we. Nagira ngo nkosore amakosa nakoze. Amakosa wakoze, yes. Ibyo ari byo byose, ati ndagira ngo nkosore amakosa wakoze. Serine, ni iki kintu wabwira amafiyeri kuri aka kanya? Ni byiza ko baje kwikosora, ntacyo bitwaye, nubwo ntazi uburyo ki ari bubikoremo, kuko nanjye nari narafashe umwanzuro wo wo kubareka kumureka bose. Bose, vuga ati bose, abahungu bose ndabaretse, njye gushakira ahandi. Yego. Ubundi Serine, uri ufite umukunzi? Bihagaze gute? Ubu ngubu nawe. Nta mukunzi ufite? Nari nyitekereza ku byabaye. Wari ugitekereza ku byakubayeho. So ndagira ngo utubwire, ibyo ari byo byose hari ukuntu abakobwa bajya batendeka abahungu, ugasanga umukobwa akundana n'abahungu babiri. Nawe byakubayeho, wabyakiriye ute? Cyangwa se iriya shusho wayibwira ute umuntu? Ngo ukuntu bya buriya rero, ahubwo icyo navuga kuri ibyo, biriya bintu abakobwa benshi babigira, ariko ntabwo ari byiza. Umuntu agomba guhitamo umuntu umwe, akaba ari we bakomezanya, kugira ngo nyine yirinde ingaruka nk'izo nk'izambayeho. Yes, ati birinde ingaruka z'ibyabaye. Ku bwawe ndagira ngo utubwire, ubundi umukobwa ukundana n'umuhungu yagakwiye kwitwara gute? Yagakwiye kumukunda ari wenyine, icyo ni icya mbere, akamwubaha, akamwumva, ubundi akanamukunda n'ubundi. Ngaho ugira ijambo ubwira mafiyeri twumve. Ibyo ari byo byose wari umukumbuye. Nari mukumbuye rwose, ko duherukana mu mirwano. Mbona yamushimira n'ubundi yakoze kuba yaje kundeba, bitumye nyine menya yuko hari umuntu uri kuntekerezaho. Wakoze. Urabyumva ute? Njyewe rero nifuzaga ko hari ikintu nasaba Serine, kuko wenda kuvuga birutwa no gukora. Njyewe nifuzaga yuko Serine yahaguruka akanyura hariya gake gake, nkagira ijambo rimwe njyewe Ngiye namwisabira. kumugabira se? Oya, wenda umutima wanjye niwo ubizi. Umutima wawe niwo ubizi. Eh. Yes. Nyamuneka bakunze Iminashyo TV, nyamuneka, simbizi, mafiyeri atubwira ati reka ndebe icyo Serine agiye gukora, nanjye ubwo ntabwo mbizi, yanze kukitubwira. Ibyo ari byo byose tugiye kukibonera aha imbere y'izi kamera, tumenye ngo byifashe gute. Ambo ntumbaze ngo bimeze bite, biteye bite, ariko ndabona barahagurutse. Zigiye gukora iki se mafi? Kumbura mugiye kongera kurwana se? Oya, ntabwo tugiye kongera kurwana nk'ubushize, ahubwo ubu ngubu noneho ngiye guca bugufi. Ugiye guca bugufi usaba imbabazi? Icyo bita guca bugufi urakizi? Like this. Babarira, babarira, ehe, harahiye koko, dore ahantu harahiye. Yewe, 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 bya bintu nta muntu wari ubizi. Umuhungu araporopoje, amafiyeri afashe icyemezo, aravuze ati ngewe igihe nahereye, reka ndarambiwe, ibi bintu sinabishobora. Amafi ye, seri ko mbona ufite isoni, bihagaze bite? Bimeze bite? Ntabwo ari byo. Wapi, impeta arayanze, umukobwa arayanze burundu. Urabyanze? Yabaye umusore arabanjariwe. Ibi ni ibiki banyarwanda? Nikoze ko mbona wanze impeta, bihagaze bite? Niko ko mbona wanze impeta, ahubwo uri kwireba ugaseka? Nyine. Ntabwo bikurimo.